Ikasiko umubyeyi magazine nk'uko mubimenyereye tuhagezeho ku nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza. Niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe uburyo wabika amaherena yawe cyangwa se amasaha. Uburyo wayabikamo neza akaguma ameze neza akaguma afite ubuziranenge mbese ntiyangirike ndetse ukayarinda no kuguma mu kavuyo. Nk'uko mubibona hano rero aya maherena ndetse n'ibi bikoma bibitse nabi bibitse mu kavuyo, bimwe birapfa ibindi birangirika ibindi ukabona nta kintu uzongera kubikoresha. Rero muri aka kanya tugiye gushaka igisubizo cy'ukuntu wabika neza amaherena yawe, cy'ukuntu wabika neza amasaha yawe, mbese amabiju muri rusange kugira ngo agume ameze neza uyarinde kwangirika kandi nawe bigufashe kujya ushobora kuyahitamo ku buryo bworoshye. Rero hari uburyo bwinshi bwo kuyabika bitewe n'inzu ufite n'ahantu ufite uko hameze bitewe n'uburyo hubatse, ariko muri aka kanya tugiye kwibera hamwe uburyo bworoshye cyane buri wese yakora. Twifashisha iki rero? Turifashisha aka kantu. Murabona ko aka ni umwenda. Aka ni umwenda, hanyuma aka ngaka ni uduti. Gafatishije udusumari, nta kindi. Rero nawe ushobora kubwira nk'umuntu ubaza, nk'umuntu wubaka akakagufasha ndetse nawe ushobora kukikorera. Ntabwo ari ibintu bigoye, ni ugushaka uduti, udukadre, tuno ugashyiraho igitambaro cyawe, hanyuma ugashyiraho udusumari, ubundi rero ukajya ubikaho amaherena yawe. Tugiye kubireba rero uko wabigenza. Murabona ko rwose ibi ngibi biri mu kavuyo. Wenda hashobora kuba hari bagenzi banjye nabo babibikaga gutya, babibikaga muri aka kavuyo. Uko tubigenza rero tugiye gufata buri herena. Iyo bibitse gutya rero bituma hazamo n'akavuyo, ukabura udufermeture, ugasanga rimwe ntifite agafungisho karyo gutyo gutyo. Ariko gutya tugiye kubikora, umva uzajya uvuga uti ndahita ndambara uyu mwenda, ndambara rino herena gutyo gutyo. Usanga rero hari n'abantu bambara amaherena amwe kubera ko batabuza ayandi, ahubwo ari ukubera ko ni yayandi akora hejuru, ni yayandi agaragara. Nk'ubu ngubu rwose nk'aya yo munsi ntabwo wayabona, ni ukwifata utwo hejuru gusa. Uyu munsi rero igisubizo ni ugushaka uko twabika neza amaherena yacu. Reka dutangire. Ufata iherena ukarishyiramo hano umukenda, hanyuma ugashyiraho agafermeture kawe. Sibyo? Kari kaguye. Murabona ko kambere tugakoze. Hanyuma rero ngiye no gushaka kandi yabona ni hatari. Ndakuramo ayo mbona. Ya kabiri tubishyizemo.
Ta-da! Ca gatatu! Mubibona rero maze gutunganya amaherena yanjye nayatunganyije neza kuri aka gakoresho koroshye nta bintu binini gasaba murabona ko nibura abashije kujya ku murongo si nka bya bindi bya mbere ibi rero bimfashije kumenya amaherena mazima mfite amaherena mfite yuzuye nk'ubu ngubu harayo nabonye ndeba nk'iri ngiri ukuntu byari bibitse nabi nsanze iri ngiri ryaracitse kano kantu ko hejuru hanyuma ahasigaye iri gusa sinzi niba rizongera kuba iherena rizima sinzi niba nshobora kongera kubona akantu kagasimbura kuko n'akari kariho nakabuze nanone kubera ukuntu bibitse nabi dore urundi rugero ukuntu byari bibitse nabi dore urundi rugero nk'iri iherena n'irizima hanyuma iri ngiri nabyo iri naryo naryo do kano karacitse murabona ko ari ikibazo nanone hanyuma rero harayo nasanze yarataye udufermeture harayo nasanze yaracuyutse yarapfuye mbese ntabyo narinzi muri make kubera ko byari bibitse mu kavuyo ariko nibura murabona ko mvuga nti mfite aya maherena nibura mazima ashobora kwambara mbese mu buzima bwanjye busanzwe ubu rero ikindi gikurikiyeho tugiye kureba uko twabika amashenete mbese ibintu byo mu ijosi ahangaha ntabwo bishobora kujyaho aka kantu ni akabuwate nifashishije sinibuka ikintu cyavuyemo ariko nibura aka kafasha kubikamo amasaha cyangwa se utwo mu ijosi cyangwa se utwo ku kaboko dore urugero gutya ngashyiramo akarambura nkaramburamo udusaha twanjye ibyo mu ntoki nkabishyiraho ku maboko nkadushyira ku ruhande n'aka ngaka akaramburaho hanyuma rero n'utundi dushenete natwo ukadushyiraho kubera ko usanga akenshi nyine wenda umuntu akoresha ibyo abona hafi ugasanga wenda ufite nk'udushenete ntutwambara
ariko nizera ko ukuntu ngiye kubibika gutya bizajya bimfasha kuzambara ndetse no kuzikoresha mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Nutwo kutuboko tundi naho ntago nabona uko ntubika hano, ariko nibura ahangaha ndabona ukuntu nturambikamo ku buryo bizajya binyorohera kudushaka. Utu natwo dushyiraho hano hejuru nibura mbashije kubitandukanya, ndavuga nti amaherena ukwayo, ibyo ku maboko ukwabyo, mu ijosi ukwabyo, nibura mbashije kugira gahunda. Nawe rero wabikora, ushobora kuba ufite akabuwate cyangwa se akandi kantu ubona wakwifashisha kugira ngo ubike udukoresho twawe. Ntabwo ari ibintu bigoye, ni ibintu byo gufatira umwanya ugatekereza ugashaka akantu koroshye kagufasha kugira ngo ushobore kubika neza utuntu twawe dutuma ujya nyako. Ngaho rero ndizera ko byanogeye, ndizera ko hari abo biri bugirira akamaro. Hanyuma rero niba utarakora subscribe yikore, tugomane ku Mubyeyi Magazine. Hanyuma rero ndagira ngo ngusabe, wowe uri kureba iyi video, ngiye gushyiraho nimero yanjye hano hasi muri comment, dusangire uburyo tubika ibikoresho byacu, uburyo tubika amaherena yacu, unyoherereze ifoto, wabishaka ushyire muri comment, wabishaka unyoherereze kuri telefone yanjye kugira ngo tuzabone ibyo dusangize. Ushobora kuba wowe ufite ubundi buryo bwiza ubikamo amaherena yawe, amasaha, amashenete, amabrasere, ushobora kuba ufite uburyo bwiza ubibikamo, ushobora kubinyoherereza kugira ngo nsangize bagenzi bacu, twese turusheho kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, tubika neza udukoresho twacu. Kuko ntabwo tubikora kugira ngo tubibike nabi bipfe, tubigura kugira ngo bidufashe mu kwirimbisha. Rero ndagusabye ntutinye, ubishatse ushyire agafoto kawe ko kubika amaherena yawe muri comment cyangwa se unyoherereze muri message, hanyuma nzabimenyeshe bagenzi bacu, nzabimenyeshe abadukurikira kugira ngo twese dufate neza ibikoresho byacu. Murakoze cyane rero gukurikira Umubyeyi Magazine. Nibuke gukora share, like, comment, hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine. Murakoze cyane, naho ubutaha, bye.